ntekerezo byubakumwe n'ubwiyunge urubuga rw'ubwisanzure mu nzira y'ubumwe n'ubwiyunge igorora igorora n'ijwi rya komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge abateze amatwi radio rwanda mwaramutse neza mu kiganiro igorora cyo kuri iki cyumweru turaganira ku gikorwa cyateguwe n'umuryango Prison Fellowship Rwanda gihuza abagororwa 30 bafungiye muri gereza ya Bugesera n'imiryango bahemukiye muri genocide yakorewe abatutsi babasaba imbabazi. Bishop Deo Gashagaza uyobora Prison Fellowship Rwanda yavuze ko iki gikorwa kiba buri mwaka gikozwe n'uyu muryango muri proje yitwa Ubumwe ifasha abagororwa bafungiye muri gereza ya Bugesera ya ngoma ni ya Rwamagana bashaka kuvugisha ukuri ku byaha bakoze no gusaba imbabazi imiryango bahemukiye muri genocide yakorewe abatutsi mu 1994 kugira ngo himakazwe ubumwe n'ubwiyunge mu Rwanda. Umufasha myumvire Silas Rwasangabo ni umwe mu bafashije abagororwa muri uru rugendo babinyujije mu ijambo ry'Imana. Gahunda ya leta yashyizeho kugorora natwe tubinyujije mu ivugabutumwa dufata gahunda yo gufasha ubuyobozi bwa leta mu kugorora abagororwa tubinyujije mu ijambo ry'Imana. Hari inyigisho nyinshi twagiye dutanga nk'uko pastor yabivuze uriya murongo mu butumwa bwiza bwa Yohana ngo ukuri niko kuzaba batura. Iryo jambo turigenderaho kugira ngo ukuri kugaragare kandi ukuri kujya kunesha ikinyoma. Ibinyoma birahari ku bapfo bya genocide ukuri niko kuzabatsinda kuko azaba hagaragara kubavugisha ukuri ku byabaye. Icyo rero nicyo dushingiraho n'irindi jambo riboneka muri Yesaya igice cya mbere umurongo wa 18 ngo nimuze tujye inama ni ku Uwiteka avuga naho ibyaha byanyu byatukura nk'umuhemba birahinduka umweru bise na shelegi naho byatukura tukutuku birahinduka nk'ubwoya bw'intama bwera nimwemera mukumvira muzarya ku byiza byo mu gihugu ariko nimwanga mukagoma inkoti zabarya akanwa ku Uwiteka niko kabivuze. Muri biriya bihumbi byasohotse byarekuwe ku mbabazi za Perezida wa Repubulika niho twashingiye tubona hari abasohotse ariko bageze hanze ntibaba abanyakuri. Turavuga ngo turakwiriye guhaguruka tugafasha igihugu kugira ngo abazajye basohoka baragororotse by'ukuri baba abanyarwanda bazima. Niyo mpamvu rero hano bavuga n'Imana ivuga ngo naho ibyaha bya bitukura tukutuku birahinduka kuko ibyakozwe n'agahoma munwa ariko Imana ntabwo ibyitaho iyo ubivugishije ukuri iyo ubisangiye by'ukuri irabihindura bikaba umweru. Muri iki gikorwa ngayaberura Yobu ufungiye muri gereza ya Bugesera yasabye imbabazi imiryango yahemukiye muri genocide azisaba n'umubyeyi we abavandimwe be n'abana be yabeshyaga ko afungiye ubusa. Murakoze kuma ijambo jyewe ngayaberura mpagaze ahangaha saba imbabazi Maria Mungayire ku cyaha nakoze cyo kumukomeretsa cyane bikomeye. Imana ikaza kuza kumuhembura akaba ariwe ahagaze ahangaha nsaba imbabazi nkamusaba imbabazi ku bisengereza biye babiri bari bari kumwe abo nabo narabishe ninge wabishe nkamusaba imbabazi rero bivanye ku mutima kandi narabitekereje kugira ngo musaba imbabazi mwikwita imbere. Ndasaba imbabazi Juvenali Sumati niwahagaze ahangaha ni musaza we ku gitero cyagiye kwa se nari nkirimo nica umubyeyi we umusaza rwose cyane nimusabye imbabazi namwiciye mu isantere ya Mushwiri. Niyo mpamvu nateye intambwe zo gushyira ukuri hagaragara nkabikubita imbere nkabasaba imbabazi nkomeje kandi mwivanye ku mutima nkongera nkasaba imbabazi rero imiryango y'abavandimwe bacu baje muri umuhango wacu ugusaba imbabazi
harimo umuryango w'akayibanda nawo nahemukiye, harimo n'umuryango kwa kabageni nahemukiye. Abo bose mbikubise imbere basabye imbabazi, mbikubise imbere rwose nkomeje bivanye ku mutima, mbikubise rwose imbere bavandimwe bivanye ku mutima k'icyaha nakoze ntazongera kugisubira ukundi. Ndasaba imbabazi rero umuryango wanjye, ariwo umukecuru wanjye ari hano, ni mama mbyara, 2023 narafunguwe sinabashe kumubwiza ukuri, narishije cyenda ceceka ndaturama, ariko iyi munsi niyo mpamvu nshyize ukuri hagaragara namubwiza ukuri. Yabanaga n'aba bantu abikeka ko bamufungishije umwana, nuko inuko umubyeyi wanjye ni kubera icyaha nakoze. Ndagusabye rero utere intambwe ubegere, mujyane urugwiro, muhana amazi, muhana umuriro, rwose ushishikarize kandi n'umuryango wanjye, bashiki banjye ndetse n'umuhungu wanjye asigaye mu rugo, umubwize ukuri umubyeyi wanjye ko rwose nabashe kubabeshya, nabashe kuvugisha ukuri, ariko iyi munsi wa none niyo mpamvu ikize ku mugaragaro, mbisabira imbabazi. Ndasaba imbabazi Leta y'u Rwanda, ndasaba imbabazi abashije kwicuma bose bya Jenoside, ndasaba imbabazi umuryango wayibuka, ndasaba imbabazi Komisiyo y'Ubumwe n'Ubwiyunge mu Rwanda, ndasaba imbabazi kandi mbivanye ku mutima uko nakosheje, uko nagize ubuhemu bubi ukabije. Ndashimira rero Leta y'Ubumwe bw'Abanyarwanda, nkanashimira abafashamyumvire, nkashimira RCS yaduhaye abayobozi beza bakatabasha kutugorora, ndetse nkabashimira by'umwihariko nimazeyo ko babashe kutuzanira, babashe kutwegereza abavandimwe bacu, tukaba tubasha kubasaba imbabazi rwose. Imana ibakomeze kandi ibahe ubwenge butose ku Mana. Ndasaba imbabazi mufakonye rwose Mariya, muhongayire mumbabarire, ntabwo nzonye gukora icyaha ukundi. Murakoze. Sumate Juvenal na Mariya bagize icyo bavuga ku mbabazi basabwaga nanga yaberura Yobu wabiciye umubyeyi, akanatemagura Mariya akamusiga azi ko yashize mu mwuka. Nanjye rero nk'uko yabivuze, hari ijambo nigeze gusoma rimwe ku kantu bari baranditse abacuruzaga ko utuntu bajya bandika baravuga ngo nutange imbabazi uzabona amahoro. Mu by'ukuri uyu mwana twarabyirukanye, ntabwo nari nzi ko azaba umuhemu kuko twabyirutse ari muzima. Ubwo rero mu by'ukuri byari bikomeye kugira ngo nakire kongera kubonana n'uyu mugabo Yobu, kuko amakuru nari mfite ntabwo yigeze yambwira ubu nibwo tubonanye, namenye mu ibaruwa yanditse. Ariko amakuru najyaga numva harimo ayo kongera, bari batubwiye bati nyamara hari n'igihe muzicarana mukaganira akakubwiza ukuri. Nk'uko yihannye cyangwa se yemeye yireze urupfu rwa papa, harimo kumurasa umwambi w'ingore mu rubavu, bamuzamukana ibirometero bigera kuri 3, bamushyira abandi muri santere kumwishyirayo. Mu by'ukuri bari bamwegereje abandi n'abari imiryango turi kumwe y'ababo nyine bafatanyije kubamanurira mu kinogo kimwe. Ariko ibyo twabyumvaga gutyo kuko natwe twari dufite undi musaraba wacu, kuko njyewe nanjye navuye mu ntumbi zitabarika muri Isari 94, 92 n'uruzi rufite hafi ibirometero bigera kuri 3, ngerageza no kutabara abandi twari turi kumwe. Uruzi narumazemo hafi
iminota irenga 10 nagiye hasi imitsi yose y'amazuru yacikaguritse ndimo mvira amaraso mu ruzi hatse ubwo ni 92 tugenda urwo rugendo rurerure ubwo nibwo papa yaramaze gupfa ndetse nabandi tuvukana ariko icyo shaka kuvuga cyo iyo umuntu atanze imbabazi abona amahoro hari umugabo wafungiwe hano witwa muvunyi yapfuye asabye imbabazi mu ibanga ariko ururimi rwo kugobotoka ngo ambwire ngo mbabarira rurabura uwo muvunyi ni umuntu wari wagize uruhare runini cyane mu kwica abantu ariko maze gusoma ijambo ry'Imana uko jenoside yabaye nkishijwe maze kubona ka kantu kandi se gutyo numva umutima wanjye kuko Imana yari yambwiye muri jenoside ndahantu mu gihuru irambwira ngo uzabona amahoro uko wabanje kubabarira abanzi bawe ubwo rero iryo jambo ryaranyubatse maze kuruhunguka ntangira kubonana n'abantu banyiciye ahubwo nkabona barampunga njyewe rero narushijeho kubegera kubera rya jambo uyu muhungu rero ntavuze byinshi mu by'ukuri akimara kutwandikira nasanze ibyo yanyandikiye byose ari ukuri ntacyo yambeshyemo nanjye rero nkimara kubyumva ndabisoma ndabyitondera ndabisoma maze kubona ko ambwije ukuri maze kumva ko nanjye ntiyakiriye kandi nakiriye n'ibaruwa ye n'imbabazi asabye numvise nta kindi kintu nakora uretse kwifuza kubonana nawe nta muhe imbabazi dufatanye gutya Imana ikubabarire nanjye ndakubabariye bitongerwaho kandi bivuye mu mutima mw'imbere kuko udatanze imbabazi nawe nta mahoro kandi twese burya turi abanyabyaha imbere y'Imana no kubyaha bitangana hari ibyaha by'indengakamere nk'icyaha cya jenoside yakorewe abatutsi harimo n'ugushinyagurira abantu ariko natwe hari ibyaha byitwa inyongereza bugingo dukora kandi tugashaka gusaba imbabazi Imana nuko rero kubw'ibyo yobo ukuba warikuye ku mutima usaba imbabazi nanjye ndaziguhaye umuryango usigaranye n'uyu wenyine kandi ndahamya ko nawe yigishijwe kubwo imbabazi ko nawe yakiriye agakiza reka nawe muhe mikoro sinamuvugira sindi mu mutima we ariko wumve uruhuke kandi iyo wahawe mu isi no mu ijuru urabohorwa ibisigaye rero Imana iguhe umugisha uraho yobo uraho amahoro ive narabivuzeho cyane ntabwo ntinda uyu yari umuturanyi nuko ntekereje ko twari dusanzwe duturanye nabona nihishe ndahava ankubise ijisho numvaga ko ari bunkize ubwo ahita njyana yabigeza kuvuga ngo basengeneza abanjye hari abana babiri ba musaza wanjye nari nabaheshe babonye uyu nguyu yasohoye anjyanye nabo bati ntitwasigara nabo barankurikira bahita bafata barabica banabishe gihe ngikanuye nkiri muzima ariko ubundi njya gukundisha Imana ntiwakwemera ko Imana ishobora byose ko ari inyembaraga wasize mpumeka se reka duhereze Imana icyubahiro ni inyembaraga ni ukuri nuko Imana iranzura mbaho none ndahari uravuze uti ntabwo nzongera ni ukuri nta nubwo wakongera dufite nyakubahwa perezida wa repubulika Paul Kagame dufite ingabo za RPF inkotanyi dufite abayobozi bangana gutya dufite n'abakozi bavuga butumwa b'ijambo ry'imana ritumye utekereza ibyo nta nubwo wakongera muri make rero imbabazi ndaziguhaye ariko wongera ubikesha umugabo witwa Deo Gashagaza uriya mugabo yaranyegeraga akambwira ati Mariya ariko ibyo ari byo byose ndabona uzakizwa nk'uwo ni pasite oya nuko Deo arakomeza aranyinginga aranyegera aranyigisha nuko numva ndafashijwe numva ijambo ry'Imana riranshengeye nyakubahwa pasite Uwiteka Nyiringabo aguha umugisha n'ukuri yobo ndakubabariye Uwiteka Nyiringabo nawe akubabarire nshuti mwari mututeze amatwi reka ikiganiro cyacu tugicumbikire hano tuzagisubukure ku cyumweru gitaha saa 12:45 za mu gitondo mugire icyumweru cyiza mwari kumwe na Denise Nsanga Igorora, numusemburo w'ibitekerezo, byubaka ubuzima.
Igorora, ni ijwi rya Komisiyo y'Ubumwe n'Ubwiyunge.